Inzu yubatse mu kibanza cy'ubuso 700, ikaba ifite ibyumba bitanu binini, ikaba noneho hano ihafite jardin ngari. Ndakubwiye ngo uri umuntu ukeneye kugura inzu, wowe icyo wakora, wowe hita uduhamagara nonaha. Inzu iri ahantu heza, ariko ifite jardin nziza pe, nini ihagije, ikageraho hari umwanya wundi. Ndakubwiye ngo iyi nzu ni nziza. Ariko se ninde kuri iyi jardin yayo, nibagirwe no kukubwira design yayo, ko iyi nzu iri mu nzu nziza nabonye ifite design nziza. Nawe ndebera urebe guturuka kuri iyi design, amarangi ariho, uko igaragara. Iyi nzu ni nziza vraiment, iyi nzu ni nziza. Ifite ibyumba bitanu, yubatse mu kibanza cy'ubuso bugera kuri 700. Umva, niba ukeneye kugura inzu yisanzuye, iyi ngiyi ni iyawe. Ifite parking yajyamo amajipe ane cyangwa atanu. Umva, ndakubwiye ngo mpamagara 0783300250, uze nkugeze kuri iki cyubakwa cyiza gisize amarangi meza, inzu yisanzuye. Niba washakaga gutura mu nzu nziza, inzu nini ifite jardin nini, za zindi nyine ku buryo utura ukaba utuye ahantu hagari nk'aha ngaha, iyi ngiyi ni deal cyane. Reka rero dutemberane duhereye kuri iyi jardin, nyikwereke neza guturuka hano kugera ruguru hariya hose ni jardin, iriya ni bungalow yayo. Urabona ko ari ibintu bisa neza. Hanyuma tugende nkwereke iyi design yayo ahangaha igaragara neza, guturuka kuri iriya nzira izamuka ijya kuri rooftop ni nziza, kuzamuka kugera hariya kuri terrasse y'icyumba principal naho ni heza. Umva nkubwire, niba ukeneye inzu rero wowe, nimero yacu twayiguhaye, ngwino tukwereke iyi nzu. Ntabwo mbatindira, turagenda duhita twinjiramo imbere. Tugeze ahangaha kuri aya madesign meza cyane asa neza. Ariko ubwo noneho reba nk'iyi terrasse, terrasse nini ngari, nayo ubwayo iratangaje. Buriya kubaka inzu mu kibanza kinini biba biryoshye. Iyi nzira rero, iyi ngiyi ndimo ndabereka hano kuri uru ruhande, hariho inzira izamuka igenda ikagera kuri iyi rooftop nziza. Iyi rooftop nuza gusura uzanyemerere tuyitemberane, ngende nkwereka ubwiza bwayo. Hano tukagira urugi rwiza runini rw'icyuma, urugi rugari rugaragara neza, idirishya ryiza rigaragara neza. Urabona ko ari urugi rwiza cyane rusa neza, ruduha ikaze muri iyi salon yacu. Hano rero tuhafite salon nziza nini, salon nayo rwose ubona ari iy'inzu yubatse mu kibanza kinini. Reba iyi salon, reba abashyitsi bawe bicaye hano baje kugusura. Hari iyindi nzu ushobora kuba warabonye ifite salon ingana gutya? Salon nini ngari irimo ibikoresho byiza. Ndebera no madesign ari hano kuri TV stand. Ibyo byo ntabwo mbikubwira umwanya munini, urabona ko birasa neza. Hejuru plafond ni gypsum, itara ryiza risa neza. Vraiment ndakubwiye ngo 100% iyi nzu ni hot deal. Salon yo wayibonye ni nziza, dushobora kuyitindaho kubera bwiza bwayo n'ubunini bwayo, iraryoshye. Salle à manger nayo ishobora kujyamo intebe nyinshi, ku buryo abashyitsi bawe mu gihe muri gusangira cyangwa nawe uri gufata amafunguro uba wisanzuye. Uyu mwanya ubona hano wagenewe gushyirwamo amafoto ya souvenir runaka ya famille, ni umwanya nawo mwiza ubona ugaragara neza. Idirishya rinini cyane. Aha rero niho dufite icyumba cya mbere, icyumba kimwe bita icyumba cy'abashyitsi, icyumba gisa neza vraiment. Kandi buri cyumba cyose kiri muri iyi nzu ni kinini. Niba warotaga kugura inzu nini yisanzuye, iyi ngiyi ni iyawe. Amakaro meza, amarangi meza, idirishya ryiza rinini, hejuru plafond nziza ya gypsum. Hanyuma aha rero niho dusanga hano douche y'iki cyumba, ariko akaba ari nayo douche abantu bari muri salon bashobora gukoresha. Douche nini nziza yisanzuye, amakaro kuva hasi kugera hejuru. Iki ni icyumba cya mbere, urakibonye. Hanyuma ahangaha turetse tuhakomereza aho tugiye kureba ibindi byumba bine, harimo chambre principale, harimo n'ibindi bice, ariko igihe ifitemo umwanya uhagije kuko yubatse mu kibanza kinini. Nk'ahangaha ni ahagenewe kuba wahashyira inkweto mu gihe mufite famille, inkweto zanyu zajya hano. Ibyumba rero, hano tuhafite icyumba cya mbere, ngwino tukirebemo. Ni kinini, kirisanzuye. Buri cyumba cyose kiri muri iyi nzu ushobora kuba wagikunda, kuko uri umuntu ukeneye kugura inzu urahita ubona noneho ubunini bw'inzu. Ni ukuvuga ngo iyo yubatse mu kibanza cy'ubuso 700, bisobanuye ko ishobora kuba iri mu bibanza bibiri birenga bino bya 300 bisanzwe. Aha naho turahita tuhasanga ikindi cyumba cya gatatu. Ntabwo mvuga ibintu byinshi kuri ibi byumba kuko ni binini, ni bigari, birisanzuye ku madirishya manini, ku bwiza, icyo cyo ntabwo twadishidikanyaho. Maze kukwereka ibyumba bigera muri bitatu, ariko ibyo byumba bitatu hari iki ngiki, hari n'iki ngiki, n'ikindi tugiye gusanga hariya, byose bihurira kuri iyi douche na toilette. Ibyumba bitatu bihurira kuri douche na toilette imwe nziza nayo, amakaro meza agaragara neza kandi ubona bisa neza. Icyumba rero kindi cya gatatu ni iki ngiki. Biriya byumba bibiri maze kubereka bihurira kuri iriya douche maze kubereka. Iki rero aricyo cyumba cya kane ngiye kubereka, cyo gifitemo na douche yacyo yihariye. Ubwo nyine urumva ni douche enye mo imbere mu nzu n'amatoilette agera mu matoilette atanu n'ibyumba bitanu, sorry. Urumva ni ibintu byiza, ni inzu nini ku buryo ibyumba byose ubigezemo ubona ari byiza. Toilette nayo ni nziza, iragaragara neza. Ikindi cyiza kuri iki cyumba cyihariye ni ukuvuga ngo gifite n'umuryango usohoka ukagenda ukagera hano hanze mu gikari. Ngwino rero turebe n'igikari, igikari kinini cyisanzuye rwose. Urumva inzu y'ibyumba yubatse mu buso 700, uhita ugira rwose ubunini buhagije. Urabona ko dufite igikari kinini. Noneho aha ngaha niho dusanga igikoni, igikoni cyiza kinini nacyo kigari cyisanzuye. Igikoni ndakubwiye ngo cyo noneho ihera ijisho. Guturuka hariya hose hejuru ni utubati, kuzenguruka hano hose ni utubati, hose harasa neza. Umwanya wa firigo, imyanya yose mu gikoni irahari. Tugiye rero ubu ngubu maze kukwereka iki gikoni, ngwino dusoreze muri chambre principale. Iki gice cyose ngiye kukwereka ni igice cya chambre principale, igice kinini. Ukigera hano uhita uhura n'iyi douche. Reka turebe muri iyi douche. Ni douche nziza nini yisanzuye, irimo ibikoresho byiza. Abazi ibikoresho byiza, iyi toilette murayizi. Abazi shower, iyi shower murayizi. Ariko ubwo ni toilette nini ngari irimo amakaro kuzamuka kugera hejuru. Ndakubwiye ngo iyi nzu ni nziza, ni nini mu bice byose. Igice cya kabiri kuri chambre principale ni iyi dressing room. Dressing room nziza igaragara neza, isa neza. Dressing room nyine ubona irimo utubati twiza, aho gushyira inkweto hejuru, plafond nziza, urwambariro nyine ubona rwiza kandi rusa neza. Aha rero niho tugiye gusanga noneho icyumba principale, icyumba kinini kigari cyisanzuye. Ndebera nawe ubunini, ndebera ubwiza, reba ubunini bw'iyi chambre principale, wagira ngo ni salon. Ku bantu mumenyereye cyangwa mushaka kugura inzu nini, iyi ngiyi ni iyanyu. Plafond nziza cyane, itara ryiza cyane, wayitindaho nayo kuko ubwayo irangana na salon. Ni chambre principale nini nziza. Undi mwihariko, ikagira hano na terrasse nziza. Ifite terrasse nziza hano isa neza, terrasse nziza nini, ikagiraho hano na terrasse nziza. Chambre principale ifite ibice byinshi byiza, kuko nk'iyi chambre principale ushobora kuba wayicaraho mu gihe ari nko muri weekend, hano ukaba wahashyira imashini ugasoza akazi. Inzu ndayigutembereje neza. Ndakwibutsa ko ifite ibyumba bitanu, toilette enye mo imbere mu nzu, salon nini wayibonye n'ubwiza mu bice byose. Iherereye hano i Kanombe, hafi y'aho bita kuri Military, aho ngaho hafi nimba uhazi. Wowe icyo usabwa ni ukuduhamagara kuri nomero yacu, tukaba twayikugezaho ukigurira inzu nziza iri mu kibanza kinini.